Okay, sawa, reka nyibacurangire. Ndi mfubyi itagira kirera. Ndi mfubyi itagira kirera. Gahozo oya wimbeshya nyina wundi naheruka mama kiriho ako gahozo oya wimbeshya nyina wundi naheruka mama kiriho rungano rwanje mureke mbabwira amaganya y'impfubyi y'impfubyi baca umugani mu kinyarwanda ngo impfubyi ibaga yotsa ibaga yotsa sha nawe watwawe nawe watwawe amvaye urasa neza sha ubabarira nawe ukuntu uri kureba nk'inyana iri muri gihongora. Hello hello, muri kuvugana na Mia, murabizi ibyishimo birahenda. Nari mbafitiye umuntu tugiye kureba iwe tukaba twamubonye. Rero mbagira ngo mwishime kandi ibyishimo birahenda. Ubu ngubu agiye gutangira twibwira ni umucuranzi kabuhariwe, mukunda kumubona mu birori bitandukanye, mukamubona ahantu hatandukanye. Uyu munsi rero namwigereyeho ukuntu bimeze. Icara wige no gucuranga, umenye agaciro ko gucuranga. Ibyishimo bikomeze bigende. Murabizi ndabakunda cyane, icyo musaba cyose ndakibakorera, ubwo murumva biba ari sawa. Rero tangira wibwira abafana bawe na bagukurikiye muri aka kanya. Murakoze. Nk'uko munsuye nubwo munsuye mu ntungu yariko nta kibazo. Kubibwira kwanjye, nitwa Nziza Alphonse, niyo mazina yanjye. Iyo uri kumwe n'uwo mukundana usanga nta wundi wamusumba. Ijambo ryiza riryohereye risize ubuki bwiza cyane. Rukundo bambe ni rwiza cyane. Yabarwarambaga disisha yabarwarambaga ntirushire. Sugira ngo sinkwibwiye buriya. Mwamwumvise rero ni umuhanga cyane ariko azi gucuranga. Uno munsi murishima kandi murashiraho kometi. Ibyo mukomeza mugasaba nibyo tugenda tubahereza. Rero ndasuhuza umuntu wasabye umuntu wa gitari, ndamusuhuza cyane twamumuzaniye. Rero komeza uturirimbire udususurutse. Urabona ubungubu aba atukurikiye bose baba bashaka ibyishimo kandi barakunsabye pe. None komeza ucurange uririmbe nizo bagiye bagusaba, ugende nyine ubaganiriza kuko ibyishimo bihenda. Nibicare bige. Murakoze cyane. Sugira ngo indirimbo zo zabuze ziba zihari, ntabwo tujya tuzibura. Kambaririmbira akaririmba abantu benshi bakunze kunsaba kandi kabashimisha. Nindundirije umwana yo gacaracara yo gacana injishi akenyegeza ibisabo. Yo gacaracara yo gacana injishi akenyegeza ibisabo. Wirira wihogora mwihoreze nushaka amata y'ikivuguto. Humura ndayaguha
nkwihoreze nindundirije umwana yo gacaracara yo gacana injishi akenyegeza ibisabo wirira wihogora nkwihoreze njyeyo mico myiza wirira wihogora nkwihoreze subu warekera hora ubu ntago bishimye koko ugiye kuducurangira iyo ukunda wowe ucuranze iyo abantu benshi bagusabye ubu ngubu turashaka iyo ukunda wowe cyangwa nkunda ko ari nyinshi se ariko iyo nkunda cyane cyane pe uyayindi wumva kubwo umuntu akutunga ati ncurangira akaba ariyo wakora ikibazo se ko muri wite muhiteraho komantere mukambaza ibyayo oya okay sawa reka nyibacurangire ndi mfubyi itagira kirera ndi mfubyi itagira kirera ako gahozo oya wimbeshya nyina wundi naheruka mama kiriho ako gahozo oya wimbeshya nyina wundi naheruka mama kiriho rungano rwanjye mureke mbabwire amaganya y'imfubyi y'imfubyi baca umugani mu kinyarwanda ngo imfubyi bagayotsa ibagayotsa baca umugani kandi ngo umutwe w'umwana watanze umutwe w'umusaza kumera imvi kumera imvi ndi mfubyi itagira kirera ndi mfubyi itagira kirera gahozo oya wimbeshya nyina wundi muheruka mama kiriho ako gahozo oya wimbeshya nyina wundi naheruka mama kiriho baca umugani kandi ngo kwa nyina wundi ni kwa nyiranyenda kwa nyiranyenda nzinduka njye kuvoma nzi ko nkora neza naza nkakubitwa naba ndi mu bandi bana nseka nishimye ngo dore uko giseka itagira kirera ndi mfubyi itagira kirera ako gahozo oya wimbeshya nyina wundi naheruka mama kiriho ndibuka data atarapfa yarambwiye ati humura mwana wanjye uzaba umugabo
uzabu mugabo humura mwana wanjye uzabu mugabo humura mwana wanjye uzabu mugabo humura mwana wanjye uzabu mugabo aha sha nawe watwawe nawe watwawe ambaye oya sharekera ngaho urumva ibyo uri kumbera wowe umva buna ukuntu biba bimeze nange ubwange ndumva natwawe numva wakomeza oya none se ubundi hari indirimbo wihimbi yatarizo abandi bahimbye ugiye ndusubira mu nyine iyo wihimbe ku giti cyawe eh urumva yishaka kabari iyo nyine ndirimbira muririmbira abafana oya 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 nini ndirimbira n'abafana eh akurasa neza shaho Eh none ukuntu uri kureba nk'inyaniri muri gihongora uziko byatuma nkomeza kumucurangira ngakomeza nkatwarwa eh urashaka kanje eh akawe kandirimba ku rukundo Iyizire umararungu Iyizire ngabire nahawe Wowe byose byanjye nifuza Uri he ndashaka kukubona Nkakubera byose Kanakeza kiwacu twakundaga turi babiri ndakwibuka cyakirenge wateraga byose byanjye nahawe ese wagiye he ni wowe usana bike kanakeza kiwacu waragiye uransiga Ese wansigiye nde ndagushaka sinkubone umutima wanjye ukakubona amaso yanjye akakubura ngaho mfashe twumve kuzi kuririmba iyizire mu mararungu iyizire ngabire wanjye Yizire mu mararungu Yizire ngabire wanjye Yizire mu mararungu Yizire ngabire wanjye Yizire byose byanjye nawe narurema Ubwo naririmbye Naririmbye Okay Ungu ukuntu bimeze tubwira igihe watangiye uririmba uko igihe watangiye wiga igihe watangiye uririmba nyine abafana babo bashaka kubimenya igihe watangiye uririmba umaze imyaka ingahe uririmba bura rero uririmba ucuranga imyaka ine yose namaze mbikora urumva nari nkishakisha nari nkishakisha ntangira kugenda ndirimba aho ngiye kuririmba nkumva abantu barankeneye bakumva nzi kuririmba okay ntago gitari nyizi cyane ariko twonzi dutuma mbaho ya dutuma mbaho turangira abantu bakishima bakanyurwa nyine iyo ubundi ikintu kiba cyiza no gucurangira abantu bakumva ushobora gucurangira umuntu wamucurangira nyine ukabona ntumukomvese muri we nyine akabona nta kigenda ariko hari ukuntu ucurangira umuntu nabwo iyo havuyemo nk'abatanu bakakubwira ati ibi bintu urabizi uje umuntu nakubwira ati iki kintu urakizi ntago kitinyura gikomeza niyo mpamvu rero nasanze ari byo ngomba gukora birangira ibyo bintunze niwanabyize ntago nabyize akaba ari byo uri gukora cyane rwose niyo mpano yanjye tu nuko umuntu abatarabona aho yinjirira nibura ngo bashe gukora indirimbo uretse ko nabashe gukora iza video iza audio sindabasha gukora video urumva iyo umuntu yikoramo abagenda ashakisha ya
none ubwo se umuryango wanyu uracuranga cyangwa niwe wisanze ucuranga wenyine urebye nari mfite umuntu kera mu mateka urabeza amateka yaranze igihugu cyacu na amateka agoye nago navuga ngo umuryango we wacu kuko ntawo ngira ya ariko amateka narabyirutse nzi neza ko hari umuntu wo mu muryango we wacu acurangaga mu mpara nubwo ntabashe kumenya izina rye bitewe n'amateka yaturanze yishwe muri bya bihe ariko kamem ndiho kandi ngomba kwiyubaka akurikiza cya gisekuru ni ibintu wasanze bikujemo ni ibintu byanjemo binzamo pe nta nta muntu numwe yigeze umbwira ngo fata ramineri fata do nkuko nafata do wenda nkava ngo mfashera gusa icyo mpamya ko nuko nagiye nkopera agiye nkopera nkabona nk'umuntu ari gucuranga nkamukopera ya ibaze yawe kuno busiga ucuranga kandi n'ubu urabizi pe ibintu utanize ukabubize gushya ndagerageza oya urabize ndagerageza oya abize rwose nifuza ahubwo kwiga ahubwo muzanshakira umwarimu nyigisha ugase n'uza kwigisha kandi byose ubize oya buriya gitari iragora gitari nta muntu yimenya igihe cyose mba nkeneye kwiga nshobora kuba ndi gucuranga indirimbo wenda hakaba hari inota rimwe ibi riba ari ryo ariko atari ryayo rya nyaryo ugasanga wenda nibeshye akantu undi muntu yayifata nkumva uko yayicuranze cyangwa se nkaba ngiye ndi kwicuranga neza wa wundi wundi nawe ushobora kuba acuranga gitari kundusha agasanga yicurangaga nabi ya nuko gitari bayiga rero ugenda wiga amanota byose biba bisa nk'indirimbo umuntu ari byagomba kwiga kiga amanota oya nyine iyo uri mu ishuri wiga amanota ni nk'uko bavuga ngo ugiye kwiga soroveje ibi zizabagaturika bacuranga buriya afashe piano ari gucuranga akoresha buriya bari kugendera ku manote ni soroveje urumva abari gucuranga ya gitari rero nayo buriya nayo ibamo soroveje ahubwo twe kugira ngo tuyimenye abenshi aho kwiga dushobora kwiga teori cyangwa pratique urumva ni intuze ebyiri zitandukanye ya gitari rero kuyiga kwiza kwayo ni ukuyimarita mu mutwe ukayifata nimba bakubwiye ngo fata mi nkuko nanjye nagiye ndeba umuntu afashe mi uzi ko nabaraga akazu nk'abana afashe mu kazu ka kabiri umurya wa gatatu gutyo nkabara narangiza nkabijyana mu mutwe nkagenda nkafata igikenyeri cyangwa nkafata ikibaho nkashyiraho twa dutsinga dutandatu nkabara za ntoki uko yagiye afata nabimaritse mu mutwe nkabifata iyo uri imfubyi ugomba kwimenyereka wize bikomeye uranabimenya uba udafite n'umuntu ukwigisha umuntu ugukurikiye se ushaka kwiga kandi akaba adafite wenda n'ubushobozi akaba adafite n'umuntu wenda wamwigisha wamufasha ukamwerekera ukuntu wenda yamenya iyo minota muri kuvuga ibyo bintu ugenda ufata kugira ngo ugende umenya gitari ukamusobanura kuri gitari nk'umuntu habaho umuntu uba ukurikiranye ino videwo ariko akaba adafite n'umuntu wayimwigisha akaba kandi afite gahunda yo kuzayiga akaba ariko nta bushobozi rero wamufasha ukamwerekera kugira ngo arebe ukuntu byaba bimeze nawe akazayiga nk'uko wayize n'ubundi mfite abantu nigisha kubyonza ariko kuko muri iki gihugu cy'u Rwanda cyateye imbere hari abarimu benshi hari abana bize ku nyundo bize kandi bazi gitari ariko waba wumva ashaka ko nzamwigisha kubyonze ebana nomero yanjye ni 0785 89 38 kandi iyo nomero nyivuga ndi no gucuranga nubwo nyikubwiye nomero yanjye ni 0785 89 38 reka nyisubiremo utayumvisha yumve ni 0785 89 38 izina nitwa nziza w'imihigo mu rwatubyaye se harutayifashe harutayifashe koko umva yumva atanayifashe ahubwo azajya yiririmbo no kuririmba n'ukuri kose ako karirimbo kaba karyoshye dorera kandi ko gusezera abafana bawe ko gusezera se ko kubabwira bye
wanyeretse urukundo rurambuye nukuri naranyuzwe pe nubwo ntacyo navuze ibanga ni rya babiri gerageza urukomeze rugwize impuhwe nicyo rubereyeho naruhari igicumbi mu mutima ugukunda nta kizaruhungabanya uri mwiza uri gitego mutarutwa uri mwiza uri gitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ijambo wambwiye turi twembi n'ukuri ndekeyaho oya ndekeyaho sha ndekeyaho ave urekeyaho se nuna oya da ndekeyaho ndekeyaho ese kariya wafana hasigaye yanjye yawe harya witwa nde miya harya witwa miya umwiza afite n'izina ryiza miya azi ubu umuntu wababwiye kuzi wanjye koko sha namwe rebe ibintu mwankoresi kuherekeza miya urashaka ko ngucurangira ngo ndeba ngenda gucurangira undebe miya mu mararungu ni wowe nseko nziza ni wowe usa na bike useka neza nkanyurwa ni wowe mu mararungu gasaro keza twahawe urareba umutima wanjye ukanyurwa nkumva muri njye ntuje warangaza umuntu mane reka ndekera urakoze cyane umva ndanyuzwe ndanyuzwe rwose nanyuzwe mwa uracyaseka nanyuzwe cyane ndanyuzwe umva biri seriye biba ari byiza kwishima biba ari byiza kuganira nubwo mwaje muntunguye ntago nari kwanga kubaha karibu kandi mukambige n'ubutamuzagaruke tuzagaruka nta kibazo bitwaye kabisa ya ke ubu rero ushimishije abantu byishimo birahendura koze cyane ubwo turasubira tuzasubira murakoze cyane kutwakira asante sana imana ibahe umugisha kabisa ni ukuri bayi bafana banjye